Tubahaye ikaze mu biganiro bya Pax TV Reme News. Ubu none tuzinduye no kugezaho intasho za Mabi Kalesero zaramba nyuma y'aho muherukiye mu rukiko, tukaba kandi tunabagezaho ubutumwa yabageneye. Ewe ndi Hari John Williams. Mu gusura Kalesero Mabi zaramba mu miganire ye, abavuga nk'uko n'ubusanzwe avuga iyo ari ku rukiko, ntacyo asoba, ntacyo aca ku ruhande, ntanakoresha amarenga cyangwa inyerera mu cyambo. Ikimwe nimo kivuga uko kiri. Ati niba ari ugupfa n'ubundi nzapfa, aba bantu ntaho wabacikira. Tubagejejeho iki kiganiro dutabyeho gato kuko twabanje kuvugana n'amategeko ngo tumenye ibitabangamiye urubanza cyangwa se ibitanyanyije n'amategeko, kuko mu gihe cyose urubanza rukibanishwa hari ibitangazwa n'ibitavugwa hakurikijwe imbibi zigenwa n'amategeko n'amabwiriza. Dukomeje tubageza ubutumwa bwa Kalesero Mabi Ruzaramba wahoze ari umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda, akaba umuhanzi n'impimbano yo kwishyura ukizana mu gutanga ibitekerezo. Muri siporo akora iyibanze ni karate. Muri gereza bwo biragoye kubona uko akora siporo. Mu kato. Mu kubonana nawe nk'uko bisanzwe, ni umwe mu bagororwa basurirwa mu kato, batemerewe kugira abantu benshi baba bateraniye baje gusura babo. Kandi mu kuganira nawe haba hari abatega amatwi buri ijambo ryose muvuganye. Yari yambaye inkweto za bodaboda z'ubururu zimwe asanzwe zana ku rukiko, yambaye n'agapfukamunwa k'iroza kavanzemo amabara make. Kalesero Mabi arashimira mwese mukomeje kumutekerezaho, by'umwihariko yagize ati uzambwirira abansengera ko ari abantu b'ingenzi cyane, kandi uzanshimira abantu bose bajye bantekerezaho bakanyohereza ako gasukari. Namubajije ku mpungenge yari afite ku magambo we na bagenzi be babwiwe ko bazahemukirwa nyuma ya Chogm, ati ubu ntawe uherutse kutubwira amagambo mabi, ati ariko iby'aba bantu ntiwabimenya, ni ibintu utabasha kwitegura ngo bizagenda bite, ubimenya bibaye. Namubajije uko byagenze nyuma yo kwishinganisha ku rukiko ngo ye gukubitwa nataha, asubiza agira ati uwo munsi ntawankozeho, sinajya ngo mbeshye ko hari uwankubise, mbese ubu ndetse dufite agahenge nka hariya mu buvumo bwacu twiberamo, noneho baduha abasuriveya b'abana beza nta nkundi duherutse. Niba mu biganiro byacu by'ubushize twarabagejejeho aho abafungwa na Aimable Kalesero bagayaga uburyo bafatwamo n'abacungagereza babakubita babahemukira babwira amagambo mabi, ntitwabura kandi nanone kubagezaho aho bashima abo bari kumwe ubu ngubu batabahutaza kandi batabuza amahwemo niba atari by'igihe gito. Ku bijyanye na dosiye ye, dore ko ari kimwe mu byo ahora agarukaho mu rukiko, avuga ko atemerewe guhabwa dosiye ye ngo ayisome abashe gutegura urubanza. Yagize ati kugeza n'uyu munsi nta dosiye ngira, barayinyimye. Guhererekanya ubutumwa bw'ibiburanwa jye na avoka wanjye biba bigoye cyane, bavoka duhora akanya gato cyane, muri make imiterere y'ibyo ndegwa mu buryo burambuye ntayo nzi, mbisomerwe ndi mu rukiko, simbihabwa ngo mu yuko ntegura ukwiregura kwanjye. Kalesero Mabi Ruzaramba avuga ko gufungirwa mu kato bamaze kubimenyera we n'aba bari kumwe, kuko ngo nta yandi mahitamo, nta n'uwo bafite wo gutakambira, ntawe bafite barigera, kuko ngo ibibakorerwa biba bifite amabwiriza ava ahantu hejuru kure bigashyirwa mu bikorwa n'abacungagereza na DHP, izina baha umuyobozi wa gereza ariwe directeur de prison cyangwa se directeur de prison. Kalesero Mabi Ruzaramba bigaragara ko amaze kwiyongeraho amagarama make ugereranyije n'igihe aherukiye mu rukiko. Yambwiye ko muri rusange ubuzima bwabo hari icyahindutseho, ariko ko ku bijyanye n'ubutabera ntacyo yiteze, ko mbese igihano cyo kirekera gitangiye n'ubwo ngo azi neza ko ari umwere. Ni muri urwo rwego avuga ko icyo akeneye cyane ubu ari ibitabo byo gusoma, kuko ngo nibyo byonyine bibasha kumara irungu mu kato babamo muri gereza, aho batemerewe guhura, kuganira no gusabana n'abandi bagororwa, ndetse we nawe ari kumwe mu kato aho bafungiwe bakaba batanemerewe kumva iradiyo n'imwe. Muri make ati nta makuru yibera hanze ya gereza tumenya. Mu ncamake izi nizo ntasho nahawe n'uwanyu Aimable Kalesero Ruzaramba. Abari bateganyije kumudutumaho ari kubakigizaho iminsi ku mpamvu z'amatariki, ubu noneho ubutumwa bwanyu tuzamushyikiriza niba tugeraho, kandi muramutse mufite indi nzira imugeraho mwabunyuzamo nayo mwayikoresha. Mbibutse ko akeneye ibitabo, ariko akaba avuga ko gusoma ibya politiki ubwabyo bifatwa nk'icyaha kigeretse ku bindi, bityo ibyo akeneye ni ibya sociology, religion, philosophy n'ibindi binyuranye bya sciences humaines. Uwaba hari icyo afite niyo cyaba kiri mu buryo bwa soft yakitwohereza kuri email. Iyi ngiyi
twaza ifotora impression ubundi tukayimushyikiriza. Hakaba hari n'ibyo dusabye kumugurira nubwo inaha bigoye kubona amaguru y'ibitabo, ariko tuzagerageza. Turabashimiye mwese abakomeje kudukurikira. Ku wa gatanu utaha nabwo tuzasura undi, ni Dr. Kayumba Christophe.